Yes, reka mfate uno mwanya nongere nshimwe mwese bamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Imbonero no kumeza kwifuriza amahoro n'imigisha mu bikorwa byanyu bitandukanye bya buri munsi. Nyirango ukomeje kwimenyera rero iyi ni Rwanda Update nk'ibisanzwe tugenda tubageza amakuru atandukanye, amakuru agenda ariko n'ibinyamakuru bitandukanye byano mu gihugu cy'u Rwanda, amakuru abagenda acicikana hirya no hino ariko ni tukibanda hano mu gihugu cy'u Rwanda, haba muri politiki, muri showbiz, ubumenyi, imyidagaduro n'andi makuru menshi abatandukanye. Mbonera no kukomeza kwifuriza intangiriro nziza za weekend kuri wowe udukurikira uri hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hirya no hino mu bice bitandukanye by'isi yose. Twihuse cyane rero, reka tugaruke kuri ino nkuru igiye kumara igihe kingana n'ukwezi ivugwa igarukaho n'ibinyamakuru bitandukanye ndetse yagivugwa kenshi. Ni inkuru ivuga kuri uwo bita Ben Rutabana, bitewe n'ukuntu yaburiwe irengero. Bikomeje kugenda bivugwa rero kenshi na kenshi ndetse yaba ibinyamakuru bya hano mu gihugu cy'u Rwanda bikandika, ibyo muri Uganda bikandika, ariko kuri ubu ngubu igihari ni uko bita Diane Rutabana. Uyu nguyu akaba ari umugore wa Ben Rutabana, nyuma yo kwandikira ubuyobozi bwa Uganda abusaba ko bwamufasha kubona umugabo we. Kuri ubu ngubu twavuga ko amarira ahoramo, ngira ngo murabizi ko ni igihe kinini rwose ahora apfuka amasaba imbabazi abo muri RNC ngo bamufashe bamurangire aho umugabo we yaba ari. Kuri ubu ngubu nuko amarira ye yaba agiye guhozwa bitewe n'uko igihugu cy'Ubugande, leta ya Uganda, yamaze kwinjira muri kino kibazo ndetse ikaba yamaze no gutora ugiye kujya hagati ya RNC n'umuhuza uzahuze no RNC. Bitewe n'ibibazo byinshi birimo bahora bashwana bapfa amakimbirane ari muri no RNC, aho bapfa rero ibijyanye no kwikubira no kwikunda ndetse n'ivangura riba muri no RNC, ndetse n'abyo byaje gutuma uyu Ben Rutabana aburirwa irengero. Bakaba bamaze gutora rero ugiye kuba umuhuza ndetse akanafasha uyu nguyu Diane Rutabana mu kibazo yakomeje kugenda atangaza cy'umugabo we. Nawe rero akaba ari ministri ushinzwe ububanyi n'amahanga mu karere, uyu nguyu akaba yitwa Matike Filemo, uyu nguyu akaba agiye kuba rero umuhuza w'amakimbirane ari muri RNC ndetse na CMI. Ndetse bakaba banagarutse ku kibazo cya Ben Rutabana, cyane ko umugore wa Ben Rutabana nyungu akabari Diane Rutabana yanditse ibaruwa asaba ubuyobozi bwa Uganda, wari yandikiye inshuti magara y'umugabo we nyungu akaba yitwa Generali Brigadier Abel Kandiho ibaruwa amusaba ko yamufasha akamushakira umugabo we, cyane ko ngo abana bamukeneye. Ni ibintu byinshi twagiye tugarukaho bijyanye n'ino nkuru mu nkuru zacu z'abanje. Reka twihuse turebe ibijyanye n'uyu muhuza ugiye kujya muri kino kibazo gikomeye kiri muri RNC. Ku buryo burambuye rero niyo nkuru tugiye kureba, ariko nanone nkwibutsa ko wareba handitse subscribe ukakanda mu rwego rwo kugira ngo ujye ukomeza ubane natwe mu nkuru n'ibiganiro bitandukanye tuba tugenda tukugezaho. Filemo Matike ni ministri ushinzwe ubutabera mu karere mu gihugu cya Uganda, niwe wahawe kuba umuhuza w'imande zitavuga rumwe hagati y'umutwe urwanya leta y'igihugu cy'u Rwanda wa Kayumba Nyamwasa ariwo RNC, ndetse n'umutwe ushinzwe ubutasi mu gisirikare cya Uganda ariwe uzwi ku izina rya CMI. Amakuru aturuka imbere mu buyobozi bwa Uganda aravuga ko Filemo Matike ni ministri ushinzwe ubutwererane mu karere, ndetse uyu nguyu akaba ari mu gihugu cya Uganda, niwe wahawe kuba umuhuza w'imande zitavuga rumwe hagati y'umutwe urwanya leta y'u Rwanda wa Kayumba Nyamwasa ariwo RNC, ndetse n'agatsiko kamwigometseho karimo bita Majoro Micombero, umuryango wa Ben Rutabana Jean Paul Turayishimiye, ndetse na Leya Karegeya, ndetse n'ushinzwe ubutasi mu gihugu cya Uganda muri CMI. Uyu nguyu rero akaba yitwa Brigadier Abel Kandiho, ndetse ngo ari n'inshuti magara na Ben Rutabana. Ubwo umugore wa Ben Rutabana yandikaga ibaruwa akaba aramwibukije bimwe mu bihe byiza bagiranye, ndetse ngo yajyaga amuhamagara ninjoro mu masaha y'igicuku umugabo ngo akabyuka akabanza kuvugana nawe. Ibi byose byavuzwe n'umugore we. Ni nyuma kandi y'amabaruwa menshi cyane umuryango wa Rutabana umaze iminsi wandika utabaza, aho ngo ku itariki 13 Ukwakira, dore ko umaze iminsi wandika ukanashyiramo n'ubuyobozi bwa Uganda ko nabwo bwafasha uno muryango kubona umugabo wa Diane Rutabana aho yaba yararengeye. Bavuga ko abana inshuti n'umuryango bose babuze umugabo we, bagatakambira uyu nguyu Brigadier Abel Kandiho ko yabafasha gushaka Ben Rutabana.
mu kiganiro yagiranye na BBC uyu nguyu akaba ari Madame Kibibi Rutabana Diane yemeza ko yandikiye ubuyobozi n'umuyobozi mu bare naga rwose kwebwa nahubwo n'umuyobozi wa CMI kimwe cy'akaba ari kigo gishinzwe ubutasi mu gihugu cy'u Buganda Generali Abere Kangiho abicishije muri ambasade y'igihugu cy'u Faransa cyane ko Ben Rutabana ari umunyarwanda ariko nanone ufite ubwene gihugu bw'abafaransa amakuru dukesha bamwe mu banyarwanda babarizwa muri RNC begereye rwandatribune.com dukesha ino nkuru tubagezaho badutangarije ko iki gikorwa ngo cyagizwe ngo cyashyizwe mu maboko ya Filemon Mateke ngo ariko nanone bakagaruka bavuga ko nubwo ngo bakimushize mu maboko ngo ntacyo azayo ngo ntakintu azageraho ngo kuko ibintu byamaze gushyirwa kuko ibintu byamaze gushwanyuka mu magambo yagize ati maze imyaka myinshi ntanga imisanzu ati nabandi nuko atari ikibabaje nuko aho kugira ngo ya misanzu twatanze ize ifashe ihuriro ati twasanze amafaranga yose dutanga yigira ku mufuka wa Kayumbanya Mwasa ati n'umuryango we atari ko nanone ati nacyo ati ndetse ibingibi byo gutanga imisanzu dutanga amafaranga menshi akajya ku mufuka wa Kayumbanya Mwasa ati ni nacyo Ben Rutabana yarwanyaga mu magambo yakomeza agira ati ministre Mateke icyo yadufasha ati nuko yakura Kayumbanya Mwasa mu ihuriro rya RNC ati cyangwa se bakamuvana mu buyobozi bwa RNC ati kuko Gravis Icyondo ati nawe nubwo ari umuyobozi n'umuyobozi w'ikitiriro ndetse rero icyo twakwibutsa nuko uyu mutwe wa RNC wa Kayumbanya Mwasa kuva washingwa wagiye urangwa n'amacakubiri aho wari utamaze kabiri rero hahise havamo igice kigomeka maze hashingwa new RNC ya Dr. Major Lieutenant wa General Rudasingwa hanyuma mu mwaka wa 2017 hahise kandi hashingwa RRM yingiye akaba ari ya Sankara ufungiwe hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'ingabo bari barashinze zicikamo kabiri nanone havamo igisirikare cya Koloneli Kanyemera n'igice cya Major Lieutenant Habibu Mudasiru uri kuburanishwa n'ubutabera bw'u Rwanda abo bose rero bashinja uwo bita Kayumbanya Mwasa na Muramwe Frank Ntwari gusenya iri huriro uburyo ngo barisenya muri rero bongo babashaka kuritwara mu kwaha kwaryo ndetse no gusesagura umutungo w'ihuriro 80% by'imisanzu batanga bigenda ngo bikajya ku mufuka wa Kayumbanya Mwasa maze ngo akajya kuyinezezamo we n'umuryango we ngayo nguko rero ibijyanye n'inkuru imaze igihe kirekire igenda icicikana hirya no hino mu bitangazamakuru ivuga kuri Ben Rutabana hari n'amakuru akomeje kugenda acicikana bavuga ko yaba yarakaswe umutwe mu ngo ku mupaka uhuza igihugu cya Uganda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko nanone nkuko igihe.com cyabyanditse bakaba baravuze ko aya ari amakuru acicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga atakizerwa ijana ku ijana ariko nanone ni nyuma y'amezi ajya kugera kuri abiri uwo bita Ben Rutabana yaraburiwe irengero na n'ubu ngubu nta uravuga hari uretse umwe bita Frank Ntwari uherutse gutangaza ko azaho Ben Rutabana ari ndetse ngo kari mu bikorwa by'akazi ku muryango w'ihuriro ngo ari mu bikorwa by'akazi ku uyu mutwe wa RNC ariko kuva icyo gihe Ben Rutabana ntagaragara mu itangazamakuru ngo avuge umuryango we ntarawuhamagara kuri telefone kugerana n'ubu ngubu umuryango we uracyatakamba abana n'umugore n'inshuti baracyatakamba bavuga ko bakeneye umugabo we ariko icyo twavuga nuko tugiye gutegereza uyu nguyu watowe uyu nguyu rero akaba yitwa Filemon Mateke nimba hari icyo azabikoraho Ben Rutabana kongera kuvuga cyangwa se umuryango wo kongera kumubona ibyo byose niyo dukomeje kugenda dutegereje ese Ben Rutabana uyu Filemon Mateke hari icyo azakora ku bijyanye n'iburirwa irengero rye cyangwa se ntacyo azakora nk'uko abo muri RNC nabo bakomeza babitangaza mukomeze mugire ibihe byiza rero n'intangiro nziza za weekend ni Rwanda Update nk'ibisanzwe udusigira igitekerezo cyawe hasi ukanda like subscribe nk'ibisanzwe ngendagaruka dukomeza n'andi makuru menshi aba atandukanye.